Ndagukeneye ikiremwa muntu cyahinduka gishya, ibya kera kikabizinukwa. Iyo ndebye ibyo wampaye nk'uyu mutima wanjye, ntukeneye guhinduka, ntukeneye impinduka. Kwikunda no gukunda imiya, reka reka, ntibishobora kurangira mu mitima y'abantu batuye ku isi. Ntitugikeneye kuba ahandi duhitiwemo. Mwami, turambiwe ubukoroni n'ubuhake bikorerwa uyu mubiri. Kwikunda no gukunda imiya, reka reka, ntibishobora kurangira mu mitima y'abantu batuye ku isi. Ntitugikeneye kuba ahandi duhitiwemo. Mwami, turambiwe ubukoroni n'ubuhake bikorerwa uyu mubiri. Uyu munota uramutse umbwiye ngo ukeneye kunkatakata uduce tumwe na tumwe tugize uyu mubiri, ngo umpindure icyaremwe gishya, Mwami, hari icyo nabanza kukwisabira. Uyu mutima wanjye umwe wahoze ufite agaciro mu gihe cyashize, nawusabira kuwujugunya mu bishingwe, ugakandagirwa mu bitagifite agaciro. Uyu mutima wanjye umwe wahoze ufite agaciro mu gihe cyashize, nawusabira kuwujugunya mu bishingwe, ugakandagirwa mu bitagifite agaciro. Kwikunda no gukunda imiya, reka reka, ntibishobora kurangira mu mitima y'abantu batuye ku isi. Ntitugikeneye kuba ahandi duhitiwemo. Mwami, turambiwe ubukoroni n'ubuhake bikorerwa uyu mubiri. Kwikunda no gukunda imiya, reka reka, ntibishobora kurangira mu mitima y'abantu batuye ku isi. Ntitugikeneye kuba ahandi duhitiwemo. Mwami, turambiwe ubukoroni n'ubuhake bikorerwa uyu mubiri. Iyo ndebye ejo n'ejo bundi, uko umunsi ugenda uhita, niko ibibazo n'intambara birushaho kwiyongera. Birashoboka ko umwana w'umuntu yanga kwihana, yitegure urubanza azabura umunsi wo kuburana adafite kujurira. Iyi saha Imana itari yuzura, ibikubangamiye ntibishobora kurangira. Iyo mpuye n'ibigeragezo, zirikana ko mfite umurengezi. Ibanga nahawe kurinda, nkaririnda numva mfite umutuzo. Ububiko bw'uyu mutima bwuzuyemo amarira n'umuborogo kubera ikibi kitarangira. Mana, uzanyandike mu bakeneye ubugingo, uzandinde iki kibi kitazampitana. Mana, uzanyandike mu bakeneye ubugingo, uzandinde iki kibi kitazampitana. Kwikunda no gukunda imiya. Reka reka, ntibishobora kurangira mu mitima y'abantu batuye ku isi. Ntitugikeneye kuba ahandi duhitiwemo. Mwami, turambiwe ubukoroni n'ubuhake bikorerwa uyu mubiri. Kwikunda no gukunda imiya, reka reka, ntibishobora kurangira mu mitima y'abantu batuye ku isi. Ntitugikeneye kuba ahandi duhitiwemo. Mwami, turambiwe ubukoroni n'ubuhake.